Inteko nkuru rusange y'itorero ry'Adventiste umunsi wa karindwi yateranye ku itariki ya gatandatu kugeza ku itariki ya cumi n'imwe z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022 yasize hatowemo abayobozi bazahagararira itorero mu nzego zose. Pastor Teddy Wilson yakomeje kugirirwa icyizere cyo kuriyobora ku rwego rw'isi, akazafatanya n'abandi bazaba bamwungirije. Ni inteko yitabirwa n'abahagarariye itorero mu bihugu bitandukanye byose byageze mu butumwa. Nguhaye ikaze kuri Itabaza TV. Nitwa Jean Désiré igize neza. Mu nteko y'uyu mwaka hagaragayemo ibikorwa bitandukanye byashimishije abantu, harimo umwihariko wahawe abafite ubumuga, nabo bakagaragaza ibyo bashoboye. Ikoranabuhanga rihambaye, ubwitange butangaje bwagaragaye ku bayiteguye, hamwe n'ibindi. Ku rundi ruhande ariko, hari ibindi byagaragaye muri iyi nteko byibajijweho n'abantu batandukanye ku buryo ubona ko batabyishimiye. Mu byagaragaye harimo abantu bashakaga ko haganirwa ku bijyanye na COVID-19 hamwe n'inkingo zayo. Ni inkingo zitangwa mu bihugu bitandukanye zigahabwa abaturage ndetse n'abizera barimo. Aba bantu babisabaga kuko COVID-19 yagize ingaruka mbi ku bantu bose, aho byageze naho mu bihugu bimwe gusenga mu ruhame bitari bigishoboka kuko byashoboraga gutiza umurindi ikwirakwira ry'ubwandu. Gusa ku bw'amahirwe make ntabwo bari bitabiriye batoye ku ingingo iganirwaho bitewe n'impamvu nyinshi zitandukanye zirimo n'uruhande bakuru b'itorero bari bahagazeho. Hari n'abagezeho babifata nko kubuzwa umudendezo, kandi umudendezo ari icyita rusange mu itorero ry'Adventiste kuko ari nayo mpamvu nyamukuru yatumye itorero ribaho. Kuko inkunduro y'abaprotestanti yo kuva muri Kiliziya Gatolika yatewe n'uko hari umudendezo batahabwaga, kandi itorero ry'abategereje kugaruka kwa Yesu Kristu naryo niho ryakomotse. Iby'iyingingo reka tube tubirekeye aha, ahubwo tugaruke ku ibendera rya Vatikani ryagaragaye mu nteko nkuru y'itorero ry'Adventiste umunsi wa karindwi. Abantu bakibibona barikanze bibaza ibintu byinshi ndetse ntibanatinya kubisanisha no kuvanga ikibi n'icyiza. Muri iyi nteko yabaye ku nshuro ya 61 hagaragaye amabendera y'ibihugu bitandukanye, ni ibihugu bitarageramo ubutumwa, ikiswe Parade of Nations. Kuri aya mabendera hagaragayemo ibya Vatican nk'igihugu nacyo kitarageramo ubutumwa bwiza. Ibintu abizera bafashe nk'ibidakwiriye bikagera n'aho abatari abizera b'itorero nabo babivugaho mu buryo bugaragaza ko batunguwe. Imitwe y'inkuru y'ibitangazamakuru kuri iki kintu nayo yari myinshi, ariko uburyo yandikwaga wabonaga ko basa n'abatunguwe kuko iki cyari ikintu kidasanzwe. Aho ibendera rya Vatikani rigaragara mu itorero ry'Abadventiste umunsi wa karindwi, ikinyamakuru The Jamaica Greener cyo muri Jamaica cyanditse inkuru ifite umutwe ugira uti: intambara nyuma y'uko ibendera rya Vatikani ritambukijwe mu nteko nkuru y'Abadventiste. Iki kinyamakuru cyakomeje kivuga ko nubwo iri bendera ryatambukijwe muri iriya nteko, bamwe mu bayobozi b'itorero babishyigikiye, mu gihe bamwe mu bizera bo batabikozwa namba. Hakomeje kugibwa impaka ku mbuga nkoranyambaga kugeza n'ubu, ndetse no mu Rwanda izi mpaka ntizabuze kuhagera. Ibinyujije ku rubuga rwa openpr.com, Advent Messenger yo yanditse itangazo rigenewe abanyamakuru press release, byagaragazaga ko uru rubuga rutigeze rwishimira na busa gutambuka kwa ririya bendera rya Vatikani. Itangazo ryagiraga riti: ibendera rya Vatikani rihagarariye imbaraga mu bijyanye n'iyobokamana na politiki bya Papa Francis, ndetse rihagarariye icyicaro cya Kiliziya Gatolika y'i Roma, aho ikimenyetso cy'inyamaswa kibarizwa nk'ububasha bwa Papa. Itangazo rikomeza rivuga ko ku isabato tariki ya 11 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022, ibendera rya Vatikani ryagaragaye mu cyiswe Parade of Nations ryabaye ubwo inteko nkuru ya 61 y'Abadivantiste yageraga ku musozo. Iyi ikaba ari inama iruta izindi iba mu itorero. Nk'uko umuyobozi mukuru w'itorero ku isi Teddy Wilson yabisobanuriye abari bitabiriye inteko, iri bendera ngo ryagaragaye nka rimwe rihagarariye ibihugu bitarageramo ubutumwa. Iri ni itangazo rya Advent Messenger. Iri tangazo ryari riherekejwe n'amagambo ari mu ntambara ikomeye ku ipaji ya 26 abayifite bayisoma. Gusa ni amagambo yanditswe na Ellen White avuga ko igihe ibirango by'i Roma bizagira hanze y'umujyi, abakristo bagomba guhita bahunga. Ku murongo wa YouTube wa Advent Messenger naho hanyujijwe ikiganiro kivuga kuri iri bendera ryagaragaye muri iyi nteko. Abantu batanze ibitekerezo bitandukanye, bamwe bemeza ko ntacyo bitwaye, abandi bakavuga ko ahubwo bikabije kuko ari uguhurwaho isengwa ry'ibigirwamana biba biri kuri ariya mabendera. Kuki ibendera ryabaye ikibazo?
bamwe mu bakurikirana hafi iby'itorero ry'Adventiste umunsi wa karindwi ntabwo bumva neza impamvu iriya gahunda y'amabendera ikiswe Parade of Nations ibera mu nteko nkuru rusange. Bemeza ko itorero atari urwego rwa politiki, bagashimangira ko amabendera y'ibihugu akenshi basobanuye iby'imico yabyo cyangwa Imana bizera, ndetse n'ibindi bakavuga ko ariyo mpamvu bitagakwiriye gukorwa mu nteko nkuru y'itorero ry'Adventiste umunsi wa karindwi. Rwamapera Kelly ni umwe mu banyamakuru bakunze gukurikiranira hafi iby'iri torero, haba mu mikorere yaryo ndetse usanga azi neza iby'amateka y'iri torero. Aganira na Sami Celeste wo kwitabaza TV kuri iyi ngingo, yavuze ko nk'itorero ry'Imana ritagomba kunyuramo amabendera yatekerejwe mu bihugu bitandukanye hagendeye ku mico yabyo. Abajijwe ku mpamvu abantu bagira ikibazo ku mabendera kandi itorero rigizwe n'abizera bava mu bihugu bitandukanye, Rwamapera avuga ko Imana yakuye abizera muri ibyo bihugu bagasangira umuco umwe wo muri Bibiliya. Ati "Ntabwo tuba tukiri Abanyarwanda, Abagande, Abanyamerika, ahubwo tuba turi abizera, abana b'Uwiteka wera wa Isirayeli." Yemeza ko kuva mu bihugu bitandukanye bidaha uburenganzira abayobozi yo kwemera ko amabendera y'ibihugu agaragara mu itorero ryatoranijwe. Ashimangira ko bitewe n'icyo Vatican ari cyo ndetse n'imbaraga byatwaye Imana ngo itandukanye iki gihugu n'itorero, nk'uko yatandukanije umuco n'umwijima, bibabaje kubona ibendera rya Vatican mu nteko y'itorero ry'Adventiste. Iba bivuga yifashishije amagambo yo muri Bibiliya aboneka mu gitabo cya Yesaya igice cya gatanu umurongo wa mbere. Ku bijyanye n'impamvu abantu bagize ikibazo ku ibendera rya Vatican kandi nacyo ari igihugu kigomba nacyo kugezwamo ubutumwa, Rwamapera avuga ko atari ubutumwa ahubwo ari ubujyajya. Si ubwa mbere iri bendera rigaragaye mu nteko nkuru rusange y'itorero ry'Adventiste w'umunsi wa karindwi no mu nteko yabaye muri 2005 naho byagaragaye ndetse bikanateza ikibazo, nabwo abantu bakibaza impamvu bibaye. Umuntu ashobora kwibaza impamvu igihugu cya Vatican ari ikibazo ku itorero ry'Adventiste w'umunsi wa karindwi. Ubusanzwe Vatican ni igihugu gito mu isi kuko gifite ubuso bwa hegitari 44, cyemejwe nk'icyigenga ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'1929. Nyuma y'amasezerano yasinywe hagati y'umujyi wa Vatican n'igihugu cy'Ubutaliyani mu kwemera ko iki gihugu kiyoborwa na Papa cyigenga. Abahanga mu by'ubukamana rya giprotestanti cyane cyane Adventiste w'umunsi wa karindwi bakubwira ko Vatican ari icyiciro cy'umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika mu isi, ndetse ko uyu Papa ahagarariye Imana ihabanye n'iyo Abadventiste umunsi wa karindwi bizera. Bemeza ko Imana yakoze uko ishoboye kose ngo itandukanye ubuprotestanti ndetse n'ubupapa. Aha ni naho bahera bavuga ko ibendera ry'iki gihugu ritagombaga kugaragara mu nteko nkuru rusange y'itorero ry'Adventiste umunsi wa karindwi. Imvano y'ibi byose ituruka ku myaka ya kera, aho Martin Luther King yumuraga kuri Kiliziya Gatolika akajya gutangiza itorero yitaga kuri gendera ku mahame y'Imana. Luther ava muri Kiliziya Gatolika yavuze ko mu gihe cyose yamazemo yatengushwe n'uburyo iyi kiliziya ikoramo imigenzo yayo. Uyu mugabo yakuriye muri Kiliziya Gatolika gusa nyuma aza gusanga yaribeshye bitewe n'imihango yagendaga abona ikorerwamo. Iyi mihango yifataga nko kwiha ububasha bw'Imana. Yemeza ko inzira imwe yageze umuntu ku Mana ari ukwizera gusa. Yabivugaga agendeye ku mihango imwe ikorwa muri Kiliziya Gatolika harimo n'iyiswe penitensiya. Ibi ni nabyo byatumye haduka icyiswe ibihamya byo kwizera, justifications by faith. Iyi yari imwe mu byari birangaje imbere Luther King, aho yavugaga ko indi mihango yose yafatwaga nk'inzira igeze abantu ku Mana ari ibinyoma. Urubuga kuri.net ruvuga ko iyi ntero ya Luther King yatumye yibaza ku mihango Kiliziya Gatolika ikora irimo kubabarira abantu ibyaha. Yemeza ko atari ibyo kuko nta burenganzira iyi kiliziya yari ifite na buke bwo kubabarira ibyaha. Yemeje ko ibyaha bibabarirwa n'Imana gusa binyuze mu mpuhwe zayo, gusa ibindi byose akabyita ibinyoma. Uru rwari uruhererekane rw'ibitekerezo bye mu mikorere ya kiliziya, aho yashakaga ko n'abandi bahanga b'icyo gihe bagira icyo babivugaho cyo akagira igikosorwa nk'imwe mu nzira zakoreshwaga na kaminuza zo muri icyo gihe cye. Ibitekerezo uko byari 95 nibyo byatumye mu myaka yakurikiyeho haduka icyo twakwita nk'imyigaragambyo yasabaga ko Kiliziya Gatolika yagira ikihindura ku mikorere yayo, nubwo nta cyahindutse. Aha ni hijambo
protestanti byatangiriye. Ni ibitekerezo byakuwe mu kiratini bihindurwa mu kidage kugira ngo buri mudage wese ndetse n'abandi batuye isi babisome. Kuvugwa byarahererekanywe karahava, bihererekanywa mu Burayi bwose. Martin Luther King nawe yakomeje kwandika ibitabo byinshi hagati mu myaka y'1517 kugeza mu myaka y'1546. Ibi byari ibitabo byakomezaga gushinja Kiliziya ku mikorere yayo, arangajwe imbere na ya ntero ye ya Justification by Faith. Byageze aho ibi bikorwa bye binengwa na Papa Leo wa cumi ndetse anatesha agaciro ibitabo bya Martin Luther King. Iyi yari inzira yeruye yo gutandukana kwa Luteri ndetse na Kiliziya Gatolika. Ntibyatinze Papa Leo wa cumi yamutumijeho amubaza impamvu ya biriya byose. Luteri nawe mu kumusubiza amusubirisha ikibazo cyagiraga kiti: ni ukubera iki papa ufite amafaranga y'uruta y'abaherwe bose bo mu isi atariwe wubatse bazilika yitiriwe mutagatifu Petero mu mafaranga ye, ahubwo ikubakwa n'amafaranga y'abizera b'abakene? Iyi bazilika yavugaga iherereye i Vatican. Iyi mvugo ntabwo yari gutuma aguma muri Kiliziya Gatolika, kuko Papa Leo wa cumi yahise amwirukanamo. Nubwo ngo ibitekerezo bye bitari bigamije kugumura abayoboke ba Kiliziya Gatolika, ahubwo icyari kigambiriwe ngo kwari ukugira igihinduka muri iyi Kiliziya. Nyuma umwami w'abami w'Abaroma Charles wa gatanu yateranije abantu bose, Luteri asabwa kwisubiraho ariko babera ibamba, aho yavuze ko atarajwe ishinga no kubaha inama za Papa, ahubwo ikimuraje ishinga ari ukubaha ijambo ry'Imana. Yemeza ko atazigera na rimwe yubaha izi nama za Papa. Byageze aho bipangwa ko Luteri yicwa, arabimenya arahunga, hanyuma aza gukora ubundi bukangurambaga bwumvikanaga nko guhangana na Kiliziya Gatolika, harimo no guhindura Bibiliya ivanwa mu Kigereki ishyirwa mu Kidage kugira ngo isomwe na buri umwe wese bidasabye kuyisoma abifashijwemo n'abapadiri. Ibi ni nabyo byatumye haza ivuka ry'itorero ry'abaprotestanti b'abaruteri ryakomeje kutavuga rumwe na Kiliziya Gatolika. Iri torero ni naryo ryakomotseho andi menshi ashingiye ku Protestanti. Amahame atatu Luteri King yarimo: iryo kwizera nk'inzira igeze umuntu ku Mana, Bibiliya kuba igitabo cy'abakristo aho kuba itegeko rya Kiliziya, ndetse no kuvanaho ububasha bukomeye bw'abapadiri ahubwo abakozi b'Imana bakiyoroshya. Aya mahame yose yaramamaye cyane mu Burayi, byatumye abakristo benshi basoma Bibiliya ubwabo bakayisobanukirwa ndetse bakongera imbaraga zabo mu kwizera. Uko abapapa bagendaga basimburana, ni nako ibintu byakomezaga kujya habi kuri Kiliziya Gatolika, kuko abayoboke bayo bashaka kwiyomoraho bagendeye kuri aya mahame ya Martin Luther King. Uku gusoma Bibiliya batayisomewe byatumye abenshi bava muri Kiliziya Gatolika bajya mu Protestanti, aho abayobozi ba Kiliziya bagiriye inama Papa Paulo wa gatatu gutegura inama yagombaga kuba ikiga ku byari biri kuba mu mwaka w'1545 kugeza mu mwaka w'1563. Inama yarabaye yemeza imyanzuro ibiri, harimo kurwanya abavaga muri Kiliziya ndetse no kuzahura imyizerere Gatolika ya kera. Hakizweho kandi n'amatsinda yagombaga kujya kwigisha no kwamamaza ubutumwa bwa Gatolika, ayo yarimo n'ay'abajezuwiti. Itsinda ryagize uruhare mu kwigisha izi nyigisho za Kiliziya Gatolika zikigishwa abantu bo mu bice by'isi bitandukanye birimo Aziya, Afurika ndetse na Amerika. Gusa izi nyigisho zatangwaga ku bantu bose, abatarazemeraga baricwaga, abandi bagafungwa, ndetse kugira ngo higarurirwe abiyomoraga kuri Kiliziya Gatolika. Ibitabo byamamazaga uprotestanti byarakumiriwe, ariko nubwo byakumiriwe amadini yomoye kuri Kiliziya yakomeje gukura. Ubu protestanti ni nabwo bwabaye inkomoko y'ivuka ry'itorero ry'Abadivantisti umunsi wa karindwi, aho William Mireri wari umuhinzi yahindutse umwigisha wa Bibiliya. Mu nyigisho za Mireri harimo ko Yesu Kristu azagaruka mu myaka y'1843 n'1844 agashingira ku byo isezerano rya kera ryavugaga. Aya ni amwe mu mateka agaragaza uburyo amatorero yavuye kuri Kiliziya Gatolika yavutse. Iyi ni nayo mpamvu nyamukuru ibendera rya Vatican ryase n'iritera impagarara ubwo ryagaragaraga mu nteko nkuru rusange y'itorero ry'Abadivantisti umunsi wa karindwi.
abakurikiranira hafi by'iri torero bavuga ko iri bendera ribumbatiye ibi byose byabaye ku protestanti ndetse rigahagararira iyi kiliziya gatolika. Rwamapera ati Vatikani ni ikinyuranyo cy'itorero kuko itorero ari abizera bizeye uwiteka, naho ririya bendera rya Vatikani ryagiyeho risimbuye itorero ry'Imana rya Isiraheli. Akomeza avuga ko bitewe n'ibyo kiliziya gatolika ikora birimo no gusenga ibishushanyo hamwe n'abapfuye byose bikubiye muri ririya bendera, bityo kurizana mu badivantisti ari ugutokoza ibintu ndetse no kuvanga ikibi kikavangwa n'icyiza. Wakoze gukurikirana iki kiganiro, ibiganiro ku Itabaza TV, nakagaruka. Ndi nitwa Jean Désiré Igize Neza, Imana ibarinde.